Muraho neza. Nk'uko mubibona, maze guteka agasosi k'ifi. Isosi urabona ko wayirisha ubugari, iraryoshye cyane, cyangwa ikindi cyose ushaka. Guys, niba ushaka kumenya ko nayitetse rero, ngwino dutangirane guteka iyi fi yacu. Tubahaye ikaze, ni karibu hano kuri Grace's Kitchen. Reka dutangire. Nk'uko mubibona rero, amafi yanjye hano nayatunganyije, nayaronze, nayakuyeho amagaragamba, nayakase nk'uko muyabona. Urabona ko arakeye, afite isuku. Natunganyije n'ibirungo ndi bukoreshe, harimo tungurusumu, harimo puwavuro, seleri n'igitunguru cy'umutuku, nkagira tomato paste ndetse n'inyanya. Ibyo ni byo ngiye kwifashisha. Njye rero uko nteka amafi, uko hano iwacu bayakunda, uko hano iwacu dukunda amafi, tubanza kuyakawusha, kuyacisha mu mavuta. Guys, nari nimutse rero, ngiye hanze ahabona, bwari bwije. Ntangiye rero nkawusha amafi yanjye, ndabanza nkayakawusha. Noneho yamara gushya nkabona gukora isosi. Nashiriyemo rimwe ibice bine, nagira ngo ntaza guteka inshuro nyinshi amafi yanjye. Rero natetse bwije, niyo mpamvu nahise nimukira hanze, nabonaga ariho habona. Aho nsanzwe nkorera hari hatangiye kwijima, ubwo naje rero hano hanze. Guys, turabakiriye, tubahaye ikaze, nizere ko mumeze neza. Abatameze neza mwihangane, ku isi niko bigenda, isi ni gatebe gatoki. Umunsi uba wishimye, ejo ukababara, uyu munsi uba wariye, ejo ukabwirirwa. Ni uko ubuzima buteye, ntacyo wabuhinduraho. Ikiruta byose ni ukumenya kububamo no kubwakira no kwihangana. Amafi rero umaze kuyahindura, urabona ko atangiye kumera neza, ariko umuntu acungana nayo kugira ngo ataza gushirira. Yego, ukagerageza gushyira ku muriro utari buze kuyashiririza, ariko nanone umuriro ntube muke, kubera ko amavuta yawe yahita akama. Nuko rero mwawusha amafi, urebye ntabirenze. Guteka amafi ntabirenze, abantu twese tuyateka kimwe. Hari ubundi buryo tuyatekamo, ariko igihe nikigera tukabona ibikoresho nabyo tuzabikora. Ushobora no kuyateka utayakawushije, biterwa n'amahitamo yawe. Niba uri mushyashya hano rero, tuguhaye ikaze, turakwitabye, karame. Niba wari watubuze, wahageze, hano ni iwanyu, hano ni iwacu. Aka ni agacano kawe, nawe kari gafite ba nyirako, ariko ubwo nawe wiyongereyemo. Uje hano wese turakamuha, ariko muzakadusubize katangiye guhembwa, mugafate muba mugakoresha icyo mushaka, mugasharinge, mugahe comment, ibyo mwifuza byose. Hanyuma nigatangira guhembwa muzakadusubize, sibyo? Tubashimiye rero namwe mwakoze subscribe. Ntaribagirwa abashyashya rero, namwe nimukore subscribe. Abamaze kuyikora namwe turabashimiye. Ni ukuri Imana yo mu ijuru izabahemba ijuru, niwo mugisha wa mbere mwiza ubaho. Kuvuga ngo izabahembe ibiryo, izabahembe ibintu, izabahembe amafaranga, ibyo byose umuntu arapfa akabisiga. Ikiruta byose, mbifurije Imana izabahembe iki? Ijuru n'ubugingo buhoraho. Mwakoze rero kubana natwe, mwakoze kuza kutureba, turacyateka amafi yacu. Kuri mwarakoze no kudukunda no kuduhitamo, Imana ikomeze ibahezagire. Amafi rero. Nakomeje nyateka kwa kundi, amwe yari yahiye mbanza kuyarangiza, noneho nyuma ndahita dukora isosi. N'andi rero arahiye. Guys, nizere ko musharinga aya mavideo yacu, abaduha comment turazibona kandi turabasubiza, n'abataraziduha namwe turabashimiye, n'abareba bicecekeye ntibakore subscribe, ntibasharinge, bakareba gusa, namwe turabashimiye, muduha akaviews. Nta muntu ubura akamaro, mwese muri ingenzi, muri ingirakamaro. Niyo utakora sub ukareba, nabwo akaviews nako karakenewe. Tuzahora tubashimira rero. Amafi yanjye arahiye ngaya, ngiye gufashe isafuriya, ngiye guteka agasosi, ariko mwa bantu mwe, reka mbasetse. Hano iwacu ibintu by'amasosi, ibintu byitwa inyama, ibintu byitwa amafi, umva bitarajyamo amasosi tuba twaratangiye kubyataka. Nk'ubu ngubu natetse amafi angana kuriya, ariko muraza kumirwa mubonye icyo ngiye gukoresha isosi, icyo ngiye gutekamo isosi nk'ifi nyine. Mwebwe mutegereze, muraza kubibona. Turi abanyamerwe, bimeze biti? Muzambwire. Umva, ifi ya mbere cyangwa iya kabiri isha iva mu mavuta kubera ko umuntu aba yashyizeho akunyu. Uwa mbere yazanye isahani ngo shiraho, nuko nyine umuntu atabibereka muri videwo. Iyo maze gushyiramo ibirungo byanjye rero, nshizemo inyanya. Nandi kubabwira ko amafi ndangiza kuyakaranga, nyine muraza kumirwa mubonye ayo nakoresheje mu isosi. Andi yose nyine aba yarangije kugera ahabugenewe. Ahabugenewe murahazi, ibiryo byose bifite ahabugenewe, ntabwo ari mu masorori. Nyuma yo kuva mu masorori hari ahandi bijya. Ubwo aho ni hehe? Muze kuhambaza nyuma videwo igiye kurangira. Tungurusumu yanjye rero nayo igiyemo. Guteka amafi ntabwo bigoye, ushobora guteka utabanjije kuyacisha mu mavuta. Hari abantu badakunda amavuta, utabanje kuyakawusha. Hanyuma igikurikiyeho nyuma yo gushyiramo tungurusumu ni ugupfundikira izi nyanya zikabanza zigasha, tukongera tukareba. Mfite na ya tomato paste cyangwa se urwatomo, nayo nyishizemo. Guys, niba uri mushasha hano rero, turakwinginze ngo ntuzahave, ugumane natwe, dukomeze tugire umuryango uri kwaguka, dukomeze tube benshi. Ni ukuri ni byiza kugira umuryango ufite abantu benshi. Dukomeje guteka rero la supu yacu, agasosi kacu. Uri kubona ko na rwa rumuri rutangiye guta rwo hanze narwo rutangiye kugabanuka buri kwira. Ndangije guteka bya birungo byose, nshizemo amazi ngo agasosi kaze kuza gusa, kabanze turebe agasosi dukeneye uko kari buze kuba kangana, niba gafashe, niba karekuye, uko ubishaka. Hari igihe nyine ukagira karekare bitewe n'urubyaro ufite. Turashiramo n'akamagi. Hari igihe ukagira karekare bitewe n'urubyaro ufite kugira wenda ngo kamare iminsi. Hari igihe ugafatisha bitewe n'abo ufite, wenda ushaka kurya ubugari. Buri wese afite uko abigenza. Njye rero ni kuriya nabigenjeje, urabona ko nayigize nkeya, ntabwo ari nyinshi cyane, umuntu yayirya saa sita na nijoro byibuze. Ubwo ndi kuyiteka ari nimugoroba, ubu nimugoroba ngiye kuyirya n'ejo saa sita. Yego. Kazi rero, urabona ko isosi yanjye imaze kubira cyangwa gutogota. Reba, reba bya bindi nakubwiraga: umutwe wa mbere, umutwe wa kabiri, umutwe wa gatatu n'akarizo kamwe. Simwibuka amafi naberetse? Reba ibyo nkoresheje isosi. Bya bihimba byose twabikora ibyo bita kubyihemba mbere yuko bijya mu isosi. Ndangije nshyiramo na ka gasereri nasigaje. Guys, rero nuko twebwe twiberaho, tuba twarangije kukabonja. Mwakoze kubana natwe rero, abakomeje kudukurikira aho butegeranye hano. Isosi yacu irahiye. Imana ibahe umugisha. Ni ukuri ntimuzadusige, ntimuzadutererane. Aka gacano nigatangira guhembwa tuzabagurira agafanta nitubabona, ariko nimudakomeza kwihisha kuri telefone gusa, nimuduhamagara. Twashyizeho nimero muri description, ibamo nimero yacu, mujye muduhamagara. Agasosi rero kahiye. Dore nari nsubiye hahandi nsanzwe nkorera kukarura, urabona kameze neza, kararyoshye. Guys, mwakoze rero kubana natwe. Imana ibahe umugisha, turabakunda.